כמות שמה פונוי אתה אישה כביסה באתה יהיו Jualita zimika siku iyo ya mwisho na huta sikia njini Matakusanya gano kwa furaha galani Bali makapi yote yatatupwa motoni rafiki utakuwa wapi bali makapi yote yatatupwa motoni rafiki utakuwa wapi mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu Zitaka ponyama za uko Ulielikataa neno nzuri la Mungu Utaka awapi milele I put my faith in Jesus My anchor to the ground My hope and firm foundation, He'll never let me down. Quetu Talanta TV, home of talents. Kaze wadupakiye kuri televiziyo zanyu cyangwa se screen zanyu abari kutura kuri Quetu Talanta TV show. Tubahaye ikaze tubegereza muri kino kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Nadine na Charles. Twongeye gushima kuba mukomeje kudukurikirana abakomeje kutureba mu minsi igitandukanye aho uri udukurikiye urashobora kuba utari mu bihe byiza by'ubuzima cyangwa se ibihe bitagenda. Turagira ngo tuguhumurize tukubwire ko bucya ucyana n'ayandi. Wow. Kwa ikaze muri studio Charles. Thank you sana. Tugomeza no kubashimira cyane ku bintu bijyanye na comment zanyu turimo kuma kuzisoma kandi tukagerageza n'uburyo bwose twasubiza buri kibazo cyose kimuze kuba kibazwa hari ahantu. Muri abantu bazima cyane kandi bafite akamaro muri kiganiro kuko ibintu mugenda muvuga namwe bitwereka ko mufite contribution muri show yacu ya Quetu Talanta. Dufite umushitsi. Umutumirwa. Okay. Dufite umushitsi abenshi badutumye cyangwa se baratubwiye ati muzatuzanire umuntu runaka turamukeneye muri studio kugira ngo nawe abashe kutuganiriza ibintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi ni umutumirwa ntago nshaka kugira ngo muvugeho cyane reka ubwe wenyine igihe ari buze kuba tumwegereza kuri kamera ari buze kwivuga. Kandi ikindi tukomeza kubabwira nuko abantu batarakora subscribe bayikore kugira ngo abashe kubona ibiganiro tugenda tubagezaho buri munsi tubibutsa ko kino kiganiro giterwa inkunga na Afrimedia Live. Wow. Reka tugaruke mu kanya tubazaniye umutumirwa. We'll be right back after the break. Wow, welcome again. Umushitsi arahageze. Ndagira ngo bahite banguro kamera bagende bazegeza hirya bahere hasi bazamura. Yambaye ishati nziza cyane. Ubazegeza hirya n'izingaze. Bazegeze hirya ziriya zose. Bagira ngo ni nyinshi. Ziriya zose bagende begera ku yabahe. Mutumirwa. Urumva? Wow. Karibu cyane. Turi kumwe n'umukobwa muto cyangwa se mukuru cyangwa se uri hagati na hagati ariko nyine ndabihamya kari muto. Ku mazina yitwa Teta abatamuzi ariko araza kutwibwira birambuye Teta ninde n'umuntu ki Teta n'umuntu ukomoka he nawe se ni kandirimo ndu munyamurenge. Uko byose aragenda bivugamo muri no interview you. Teta turakwiyereje kuri muri studio za Quetu Talanta show n'ubwa mbere uje hano ariko tuguhaye ikaze tugushima umwanya waduhaye
tugushimiye uburyo witabiriye kino gikorwa Imana igumugisha kugira ngo abantu bose bakumenye n'abadukurikiye babashe kumenya uwo turi kumwe none ndagira ngo wiyegereze microphone zawe wivuge teta ninde kubatamuzi teta kora iki atuye hehe okay kumazina nitwa teta ntuye Kenya ndi umunyeshuri nkuko mubizi mwese n'abatabizi babimenye wajue ya wajue okay urarangije ukero kurivuze ndivuze ariko uzabivuga okay tubuye nundi mutubirwa twatumiye igihe cawe iyo yanya ahe turaravuga ravuga turamwanguza bindi turaza kuzongera hari cyari ibindi mushaka kumenya nyine mwambaza ntari teta se numukobwa numugore gifashe bite ndabizi numukobwa Nabwe nabye nako no mukobwa. Singo. Teta ndagira ngo wibwiye abantu babaze kukumenya witwa Teta irindi zina ryawe. Yvette. Teta Yvette. Yeah. Teta Yvette niyo mazina ye akaba barizwa mu gihugu cya Nairobi nkuko aramaze kubivuga. Ni umunyeshuri uri mu cyiciro cy'akangayo cy'amashuri. I mean form 4. Ni umukandida. Ewe. Komeze mu musengere azobona amapweya mujana. Muri kaminuza yino. Wow. Cyane cyakora hano utize nyine ukajujenga gutya biragupfana. Tuguhaye kariho kuri studio zacu. Aho ufite impano ariko twe tutazi wo uzi kandi tugerageza gusanga nkaho usa nk'undi mwatugeze kwakira n'undi munsi. Nawe arayihisha ariko turi na tubona tuvideo duto duteo duce duce. Abantu batwoje suno mwana baho muramuzi. Uko yagaragaye no muri ndirimbo za gisubizo nyinshi ari ndirimba tera ndirimba ya trendinze cyane. Watangiye ryari uburirimbye? Okay, gutangira mbese byatangiye kera. I didn't discover them like ni nka talent izanye but nge nabimenye ko nshobora kuririmba like it was in 2018 I think. Yeah. Muri 2018. Ni ihe ndirimbo ya mbere waririmbye ukumva ko ahangaho bishoboye? Ntabwo nyibuka neza. Ntabwo wayibuka. Ndagira ngo wiyegereze abadukurikiranye n'indirimbo imwe. Indirimbo mva ushaka kuririmba kugira ngo tumenye. Cyangwa waje gutekereza. Cyangwa ikumazemo n'iminsi. It's okay. It's okay. Ururimi rwo rwo rwose, be free. Yanindi birebera yiwanye kuririmba umuntu wenda wicitegerereza mu rugo umva cyangwa ndavuga ko wabarabikuye shantanu kanu muririmba urugendo rwo kuririmba mbona ko ruba rufite nk'inzira cyangwa se strategy rukorwamo ariko n'urugendo rusaba n'amasengesho iyo uririmba bigomba kuba bijyana no gusenga kuko nimba ushaka kuririmba kugeza kuri ya extent yo kuvuga ngo ura
urarokura imitima ibabaye urafasha abantu bari mu bwigunge kugira ngo babashe kugarura ibyishimo cyangwa se umunezero mu buzima bwabo n'amasengesho agomba kuba arimo Teta uri umuntu uje ufata igihe gito ugasenga wende kuba ngo winjiye nk'amasengesho cyangwa umuntu usenga like fata umwanya wanjye ngasenga sinagwa ko nkunda kwinjira amasengesho oya lakini it's time that I get urasenga senga ni kiye kintu mu buzima ugenda ugakora ubwawe ukumva ko kureho kuririmba ukureho wenda n'ibindi wabukora by'ishuri n'iki niki kindi kintu ugikora ukumva ko wishimye cyangwa unezere mu buzima bwawe kandi kumwe n'abantu nkunda nishimiye umva nange meze neza nabo umva meze neza yeah okay wow ubuzima ku myaka yawe mito hari ikintu bwabagwa yarakwigishije iryo somo bwaguhaye nirihe living with people peacefully kubana n'abantu amahoro kiga gukunda umuntu uko ameze kose like without judging people nuko nicyo ubuzima bwakwigishije bwaguhaye ni somo rikomeye nimeze neza cyane arimo gutanga abantu bari badukurikiranye mufate ka notebook azaduha commentary hasi notebook wa noting hasi utuntu nk'utwo ngutwo niwe azava mu makot none urumuririmbyi nana muri Kenya ugiririmba niye korali ya mbere watangiriye mu ndumva 2018 wari muri Kenya so ya niye korali watangiriyeho utangiriyemo kuririmba before yitwaga Tenzi za Roho but for now bare Hindu ni Gracious Choir from Covenant Church Kasarani yeah right yeah Kasarani umva nyizyo aha nari nshaka kuturirimbira zimwe mu ndirimbo za Tenzi basoje indirimbo ari ndirimbo zanyu mugira zanyu bwanyu bwite basoje indirimbo ntago nabaga muri korale aha hari zo wasanze bazikora bakora wasanze bakora uzi okay naguri bumwepe none ugugiye kuririmba turirimbira indirimbo imwe yabo wabukunda kusha izindi tugiye ngo turabamenyesha yuko bahari bariho bakora n'indirimbo Tenzi za Roho so ni akorari ba mandira bagamo ba yeah sure kandi nakora nayo iri muri developing choirs yeah zizwe hano muri Nairobi zakoze indirimbo so wadukwa turirimbira indirimbo yabo nziza ukunda nabo zose ni nziza Yeah. Okay. Yonzi like niri hafi gusohoka niyo nibuka. Niritse yo naririmba. Nta kibazo. You're free. Suba ndayibukara. Kandi yavuze ngo Imana sibyenda gusetsa. Eh urayibuka. Ubwo kandi wowe uyivuze. Ke urayibagiwe. Uyivuze. Aka kanya kera wowe amaze wonda batashuru ke urayibagiwe. Simaretse umuntu akibuka. Kumwawe mute. Kwande wonde wari kandi nabo. Amaze wonda isegonda ariko ryo kwibuka. Aributse. Okay. Nibwo yashizeho ihuriro ryanje nayo. Bituma ubumana buba kimwe n'ubumuntu nibwo yashizeho ihuriro ryanjye nayo bituma ubumana buba kimwe dufunyishye hari uraririmba hari ni nuwe muntu ufata nk'icyitegererezo muri muzika muri muzika yawe ah muri muzika like no kuvuga ngo araririmba kabona ko batira nange umusumbize nange numva narimba nkura muntu okay nje sinzi nimba abandi babona ko ari umuhanga gusa ngenda mukunda I think it's from Maverick mukobwa bita Naomi Rain yeah I love her. Nawe nahera utuvuga muramwemera. Birenze. Wa mukobwa utaranutse
I put my faith in Jesus, my anchor to the ground. He's my hope and firm foundation. He'll never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground. My hope and firm foundation, He'll never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground. My hope and firm foundation, He'll never. Okay. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Baada ya hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na hutasikia injili. Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitaka kunyamaza huko. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu, utaka awapi milele? Watakusa furaha galani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi?
tatupwa motoni rafiki utakuwa wapi watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu ulielikata neno zuri la Mungu utaka wapi milele ara watu wako kujana wakajamu kantu kure indi muzaba kuvuze zimera neza zimera neza wa ndi muntu wagize hane jo bundi umuntu w'Imana nawe ya alimini ya mbimu ya okovu. Wow. Sigila mafuta zina ndiri mazame. Uye ndi mbo za okovu. Kandi usarine mugana wa mugavo. Abantu wari kugira. Wari kuvuka right now. Chango se back then years. Abantu wakili batu. Zo ndiri mbo. Mumyaka 20. Tizo wazikiri mbo. Tamu tuwa mbuzi kuzitera. Zo mbesi zagina. Tuwa tuzira kuri YouTube. Chango se tuzirewe kuri Instagram. Na handi hanu. Ni byiza kubona umwana nkawe cyangwa se umukobwa ungana nkawe izo ndirimba zize mu buzima twese twemera ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi kandi ubuzima bwiza wenda butarimo indwara butarimo gupfusha butarimo kubabara burimo ibyishimo byiteka nkubajije ngo niki uyu munsi wa none uri gukora kugira ngo nawe ejo tuzobane muri wa murugo wera Haricho, nakubwira gute. Ukunda kintu wayikora. So gukorera Imana. Ni n'icyo cyo nyine cyo kintu cyo. Icyo cyo nyine. Cyo nyine cyo mpaye nkubaza. Okay. Nta kindi nakora. But no gusaba Imana kanyobora muri byose. Like since we can even the byese. But let me focus on one thing. Focusing mbese ku mana nyisaba ufasha bwayo inyobore hatazagira ikindi kintu kendra distracting sorry mu nzira zawe ya uga ukagendera kuri ijambo in the bible so bibiliya ni igitabo kirahunga ijambo ry'Imana isi yo kutugayidinga mu bintu byose so ni nk'iri ijambo bibiliya ifite amagambo meza menshi abantu basoma kandi bakunda yivuze ngo ukunda rimwe ntago wanzirindi cyane ni iri ijambo ukunda ukunda kukufasha ukunda kuku kuzamura imbaraga ya ijambo nkunda riri muri Proverbs 16:3 Mm-hmm. Which says, commit your works to the Lord and all your plans shall be established. Urabona iryo jambo. Nimba ari mu cyongereza amagambo ko turayumvise shatse kuvuga. Mu kinyamurenge ni wowe mu giswahili it's okay. Yifate nka lyrics. Uduhimbira akaririmbo. Akaririmbo karimo. Ayo magambo. Okay. Oya nakugwa gusa nyine ntago ndivuga ngo utekereze cyane kuko tugamba gusa uciye muri rinde ukaririmbe gusa abantu baze gukundishwa n'uburyo ya yariri melodika you know Okay ntago ari exact but it's all about commitment Oya niyo urona amagambo waruvuze the commitment Relax na amagambo yo muri bibiliya. Kura karirimbo gusa. Kura karirimbo. Yari turashaka kuyimba neza ayo magambo yose. Konte mungwe. Eh. Ago njya mpembe indirimbo. So nari mbonye mu bibiliya. Nakubonye kuri YouTube. Nakubonye kuri YouTube nakubonye. No guhimba ujuhimba. Niba ukunda kuririmba z'abandi gusa nkunda z'abandi ariko kugera guhimba oya yatubwiye ko akijijwe tugiye kumaza ikibazo kijyanye no kuba yavugishwa cyangwa kubesha ujye uhimba ntabwo njya mpembe ndemba oya wari wahimba ntabwo ndahimba araduhakaniye adukoreye ikintu bita igihuha kabisa no rero for the first time in your life like ugiye kuduhimbira muri uyu mwanya imbere ya kamera uduhimbira akaririmbo kangana gutya bwa mbere Ako ushaka na magambo ushaka none wasi.
nabwiye ngo timuzamugora uruzu kwagira zagwa neza ngaho gagwa neza like any lyrics any lyrics you want yeah ngo Jesus is good is good all the time ibyo nabyo nta kibazo ariko turoroshe na niongoze Bwana na roho yako niongoze Bwana na roho yako njia zako njema nisiwahi kamwe potea nikiwa na wewe njia zako Bwana nisiwahi kamwe potea nikiwa na wewe Yesu ndiye yangaga iyi ndirimbo no twe tugwa amafaranga azaje kwisora muri studio n'ose ndibo ntiyuzuye ubwo bwa mbere bwo nushaka kuvuga iki namuje umuntu uje himba bwa mbere ajya yumvikana n'usanzwe uhimba Aje yumvikana nyabuna reka tubirenza maso tumureke nyabuna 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 tetari ndirimbo nigeze kumva uri kuririmba ya Dr. Savan akara gaca ari kumbonye bwa gacwende ndukuntu why turirimbiro ndirimbo I can try go ahead okay don't try do it Don't ever try. Don't try. I figure I'll find some time for you. I'll create some time for you. Create something. Create. So, do it. Don't try. Tuza taramana nawe rabose baneshe ruyu mubiri ndetse na satani tuza hora turirimba Imbere ya neve mbega umunezero tubonye Yesu tuza taramana nabera bose baneshe juyu mubiri ndetse na satani tuza hora turirimba imbere ya neve mbega Munezero tubonye Yesu Dr. Sabatura gusuhuje udukurikiye ino ndirimbo ni nziza uzasubire muri studio ukore n'indi Teta turi kugana ku musozo w'ikiganiro ndagira ngo nkubaze ikibazo kimwe tugashaka ku musozo ndani turirimbira indirimbo wumva ushaka yo gusoza mu buzima bwawe ugenda uhura namananiza menshi cyangwa se buri muntu wese agira mu buzima bwe ups and downs cyangwa se ups and falls zigenda zikubaho iyo ucitse intege iyo ubona ibihe bitagenda gutyo n'icyo ukoresha kugira ngo ugaruke muri ya mood yawe isanzwe okay what I do when I feel like I'm losing okay I'm giving up Sometimes I try to talk to friends. Nako inshuti. Mbere yuko navugana nawe mbese nyibwire. Like I pray. Ndasenga Imana. Nkayisaba ko yanyobora muri byose. Yakuyobora muri byose. Mbese in everything I do. Mimbaraga. So that I may focus to what I wanted before. I felt like giving up. Iyo ni ijambo rikomeye akandi kabazo ka nyuma nkubaza uyu munsi uhawe iminota ibiri yo kugira ngo uhure n'Imana amaso ku yandi kuko uhayo ndebo kandi igusubize nayo ikoresheje umurandi ukoresha ni ikihe kibazo kimwe wakumva wayibaza ikibazo nayibaza ariko nyago kimwe ndutange ngari ko nyago tumwe ikibazo kimwe okay bakubwiye ngo uhawe that one minute yo kugira ngo uhure n'Imana ubwayo imbona nkubona ijisho kurinda umunwa kuwundi
kikibazo kimwe ukumva wibaza kibazo nayibaza ase kuki Adam and Eve when they sinned cyane igabanye ko satani ari yo source of all sins kukitisha satani utwenge duhamara dukomeza twenge ni imbuto ya ni nyama tura Anyibukije umuntu umwe twa rwagiye do to do turagana turamubwira arangije aricara tubwiye ngo numvishe ikibazo ngo atari ngewe ikibazo kiri hagati y'Imana na Satani none ga mugende mubwire iyo mana nimwe muyegereye igende y'iki Satani izi video zizishe nuko yambwiye ndambiye Mungu aho we Shetani izi mambo yote yishe arundi nabagendeye kuri icyo ngicyo atavuga ngo muje nzanibaza ngo kutozaho ngo mwijuru ngo azobaho ngo badozorya abazo amatanu ubuki ngo yego tuzicwa n'inzara ngo dushaka twogumina none nawe kuraho ngo yibaza ngo wow cyakora ibyo uvuze nanye nakibaza kuki yabonye ko satana ari we nyiri byose the source iyi mwice twamba dukomereza ngo abazo ngo turimo ibazo bikama bishira ntacaha ntaki ibyo icyo kibazo aho bazana nange reka mvuge muza Chuki wazo nezo wabazo. We'll be right back after the break. Nezari tugira haku jiri. Uzo ndeba anu nichai. Uzo kubon. Ari kufita kujaya. Fite ku ijana ku ijana. No, uzo ndebe jenza kukubareza. Changa kukubi. Ari konaj. Wonde. Kukonaj ala kuri geti neza afa. Uzo wali. Zampaka na nyina mwuzi. Nizo yubazo. Uzo aga saving ahantu. Nima na kila tukumva kila tureba. Azaga saving ahantu. Na rangiza. Icyo kibazo tuzakibaze natwe. Kibazo nuko nze sanganje nyine kabaho. Ayinyamu na nyamu. Aga karagaciye moteta. Turi imidirimbo tukane ku musozo kiganira. Naga nakunze indirimbo za kovu cyane. Uburyo waziririmbye mu musozo sinzi uburyo. Cyangwa iyo shaka iyo mba wenyine. Watukorera. Umuti twe nabagukurikiye twabikunze cyane. Any song. I got a short one kugira ngo closing up. Yeah. Arasubiramo kandi hari indirimbo uri buririmbe ya ukuvu hari umuntu umwe sinzi cyase kazaye kuri imbere bende the scene bende scene mungu wangu na watu kuri kazaye kuri imbere bende scene cyangwa se azagaruke mu kigana ibi sase ni bicisha matiko azari indirimbo za ukuvu neza cyane agarutse hano azagaruka no need ubitwemerere uzagaruka izo ndirimbo ukorane akorane nabandi bahanze ndirimbo zawe kuvu kandi bizamera neza tata turagushimiye imana yo mwijuru twega tuzana turaguha amafaranga twaguha dahagije ariko iri mwijuru igihemba n'uyu mwanya wa batanze uzokubere ingororano mwijuru turabashimiye abadukurikiranye mwese kuri screen zanyu cyangwa se kuri kamera zanyu muri Kwetu Talanta TV show umwanya wanyu ibitekerezo byanyu nibyo twifuza muri kano kazi comment zanyu cyangwa se ibyo mwifuza ko twabakorera mujye mujyanika muri comment kugira ngo nidusoma cyangwa se niture ibiganiro tubashe kumenya abatumirwa mwifuza ubutaha ariko harakabaza bagiye kumubaza teta kuri mwiza you single nase nabyo ni byahano aba ina single akanimero kiwe karakomeza gatambuka ngo muzakabona ukomeze mwandikire ugira cyangwa se basi Nta cyangwa ngira. Nta cyangwa fite. Instagram page
bagukurikire at Teta 19 Teta Yvette 19 ya. Oh, muzanya mugenda rero mukurikiye kuri Instagram ye kugira ngo mubashe kubona ya ni teenager mwabyumvishije duto agenda abashirira. Quetu Talanta TV, home of talents.